numunsi wa kane wa Tour du Rwanda 2019 aho abasiganwa mu kanya bagiye gukano mu karere ka Rubavu berekeza ikarongi ku ntera kilometero 102 n'ibice bitandatu reka ariko tubanze dusubire ku munsi wejo umunsi w'amateka yari etape y'amateka yari etape rene ya Tour du Rwanda 2019 aho umunya Eritrea mere yuko dusubira ku munsi wejo yabashije gukora cyane ndetse yongera kwambara umwenda w'umuhondo ku munsi wa kabiri ariko kandi uhagaruka ku munsi wejo ntiyabura kuvuga kuri mayo jaune ya Tour du Rwanda 2018 Mugisha Samuel Mugisha ku munsi wejo yarenze ku murongo asizwe iminota 20 na Merawe Kuduzi ese byagendekeye gute uyu muhungu wo ku Mukamira none se remeje data yabahinduye ingamba ko Tour du Rwanda yo bisa nkaho yagiye harakurikira wiki munsi wejo ntabwo wagenze neza kuri njyewe no ku Rwanda rwa equipe ko twawe n'uburwayi butunguranye ariko mu mikino byose bibaho kuvuga ko plan zose twari dufite zahise zihinduka urumva ntago hano iminota 20 wayikuramo ni ibintu bikomeye cyane kandi nkeka ko bitanabaho kandi ikurikiyeho niyo gushaka ama stages kuko kuri GC twese dusa nk'abantu bagiye inyuma cyane urumva gahunda ubu ngubu ni ugutangira kurwana no kubona ko twatsinda ama stage undi mukinnyi w'umunyarwanda igaragaje ku munsi wejo ni Manizabayo Eric Karadio arimo arakina Tour du Rwanda ya kabiri mbere yari kabiri n'ibice bibiri ubu arimo arakina kabiri n'ice kimwe ku munsi wejo n'umwe mu bakoze cyane ubwo Mero Kuduzi yaramaze kugenda agerageza kugira ngo areko yamugarura ndetse aza kuba arangiza mu banyarwanda batatu ba mbere ese Manizabayo arabona ate Tour du Rwanda ya kabiri n'ice kimwe cyane cyane ufite umwihariko wa Tour du Rwanda byimaze gukina ya mbere kabiri n'ibice bibiri indi ni kabiri n'igice kimwe ubanza wakwemeza ko iyi ngiyi ikomeye Le tour chaque année devient de plus en plus grand. Cette année-ci, elle était amenée à un niveau plus haut avec des coureurs professionnels européens et ça amène une meilleure compétition. Ça rend la vie plus dure aux cyclistes rwandais, mais je crois que c'est nécessaire pour élever aussi leur niveau. Et tu vois, c'est quand même un Érythréen qui est en tête du classement. Donc moi, je crois que les Rwandais, s'ils sont en compétition avec des bons coureurs, qu'ils vont aussi élever leur niveau. Et c'est nécessaire. Il y a un mois, on a ouvert une nouvelle partie. On a investi 10 milliards dans une nouvelle partie de la brasserie et pour mieux produire et pour encore produire plus de bière. Et donc, on était très heureux que les autorités reconnaissent l'investissement qu'on fait au Rwanda. C'est clair qu'on a une bière de très haute qualité qui n'a pas de comparaison et on investit beaucoup dedans et nos consommateurs ils reconnaissent ça. Hein. Donc quand tu compares notre bière, elle a une longue fermentation et ça fait que tu peux pas avoir mal à la tête quand tu en bois un peu de trop. Et tu sais qu'il y a un bébé qui est top.
etape barabanza kuzenguka no mu karere ka Rubavu nyuma yaho baze kukata Funda ubundi batangiye kwinjira muri Karongi ahanga baraza kubagira ku misozi ibiri harimo umusozi muremure wa kilometre 10 wa Crete Congonili hakiruwize Samuel akinira timu Rwanda avuga ko uburyo bushoboka kuri ngubu no gushaka ama etape bityo bakoresha imbaraga zose bari ko bagira kuri Crete Congonili bari imbere ubundi gisigayekeza kuba ari kimanuka bamunuka za Rubengera bajya gutsinda kugeza ubu narwo turacyahiga stage kuko turuyobira kazi ubu ngubu turi kwa ituru yarahindutse abaye 2.1 mwarabibonye turi gukoresha imbaraga nyinshi ariko byaka byatubiri kutugora cyane ariko uyu munsi turareba ko kwaza kugerageza uburyo twagera hari ahazamuka cyane yatatumanuka tukareba ko twatsinda stage ako turuyo ndabona na mahirwe menshi kwa kuyakabira twahanganaga turi abanyafurika gusa ariho dukomeye turi abanyafurika ako buhaje abakinnyi bakina muri wo dituru bakomeye akudusi uvuga ngo biratandukanye kabisa n'umwaka utaha iyo tuvuze ubukerarugendo twumva mu hotel twumva hospitality rero ntabwo byagenda byose neza bataryamye kuri matera nziza ariyo Rwanda Form tukaba twabwiraga abantu bafite amahoteli inaha ko ari benshi Karongi ko za matera bajyaga gushaka hanze Burayi no mu Bushinwa twazibazaniye muri Rwanda Form kandi ku giciro cyiza ariyo matera yitwa executive mattress ntabwo twibanze ku mahoteli gusa n'abaturarwanda bandi twabageneye itwa inzozi ni matera nshyashya nayo iri ku giciro cyiza ibereye abanyarwanda mu rusange bagerageje gushyira igiciro hasi kuko urumva tuyikorera n'ahantu ha transport ntaki ibiciro biri hasi ubona bidakanganye cyane ukurikije n'ubwiza bwayo Karongi hano dufite abantu baduhagarare hano mu isoko abantu bashaka matera baza bakazirebayo ikindi twashyizeho urubuga mushaka coding online ariyo www.rwandaform.com aho hose Kigali ni amasaha ane mu ntara bigatwara umunsi umwe materika kugeraho free delivery nta kibazo cya transport gisa turi mu isaha ya kabiri ya etape ya kane ya Tour du Rwanda aho tugeze mu karere ka Rutsiro TV10 uru irabarizwa mu karere ka Rutsiro uko ibona rero ibiro by'akarere biri hano ruguru ubwo nize ko abanyarutsiro bize kwa mukanya gato bishimira ni benshi baje gukurikirana Tour du Rwanda ni ku nshuro ya kabiri Tour du Rwanda iciye muri kano gace navuga ko rero na gace keza aho iyo uhagaze ubunareba imbere yawe ikivu ahangaha gato mukanya ni kuri Crete Congonili aho amwe mu mazi angaha atemba ajya muri Nili mu gihe cy'amazi yangayo atemba ajya I Congo kugeza ubu rero isiganwa twamaze kumanuka agace kanini cyane turimo tuzamuka kilometero 10 ari no musozi navuga ngo wanyuma mbere yuko abantu batangira kumanuka za Rubengera hajya aba byinshi bitandukanye mu gisha Samuel bamuru bagiye bakora cyane mu gisha twagiye tunyuramo twakurikiye ba Kanganyi Suleiman ni umunyakenya mu kumanuka mbere na mbere bose bagiye gutangura mwanga mbere yuko haza kubaho kumanuka mu kanya agency banking ni uburyo koje banki yashyizeho kugira ngo ifashe abakiriya bayo kubona serivisi ahabegereye ni ukuvuga ngo dufite aba agent hirya no hino aho ushobora kugera ukabitsa ukabikuza ukafungura na konti iyo umaze gufungura konti nanone uhita ubona mobile banking ni ukuvuga ngo ubufite ushobora kugera kuri konti yawe ukoresheje telefone yawe ukaba wakohereza amafaranga ku muntu wese ari ufite konti muri koje banki ndetse n'utayifite muri za Rutsiro hano Karongi umuntu yakorera aba agent Rutsiro tugiye tubagira barahari aba agent barangwa n'icyapa cya koje banki aho ubonye icyo cyapa cya koje banki umenye ko izo serivisi maze kuvuga zose zihari kandi ziboneka nta kibazo ariko ubu ngo turimo turabakangurira noneho kwaguka bakora iki babitsa bakora kwizigama nicyo niyo iyi campaign turimo kuvuga cyane yo kuvuga ngo aguka kubera ko usanzwe uri umukiriya ariko noneho turashaka ko utanyira no kwizigama kugira ngo uzagire ejo heza nyuma ya Crete Congonili rero abakinnyi batatu nibo bakomeje kugenda bari imbere barimo Avira barimo umusore Torres ndetse na Mugisha bakomeje barakora cyane ndetse Avira yagiye akora amatake menshi hagati kugira ngo ariko yasiga abo batatu bari kumwe ariko baje kwinjirana muri kilometero 5 za nyuma muri kilometero 5 za nyuma zese juno munsi rero bagomba kuzamuka binjira mu mujyi wa Karongi aha nibwo Avira kimwe na Torres baje kugenda bibangombwa ko banasiga ababakurikiye amasegonda 3 Avira ahita atwara igihembo cy'umunsi abo munyakolombia wa mbere mateka ya Tour du Rwanda utwaye igihembo cy'umunsi okay all begin yesterday in the meeting we
know that today arrived Breakaway because everybody arrived with back yesterday, hard day. Today my program is take the breakaway because I'm so fast, and is the reason for I try many attacks many times for the breakaway. I got in the star and finally we are in the big group, but continuing attack. I need support with Awet. He helped me a lot for control many attacks, and when I see the opportunity I attack and go for other four riders. Mugisha Samuel wari watugiye yuko ejo yagize umunsi mubi, kuri uyu munsi yagejeje ibishoboka byose ndetse ne waje ku mukinnyi wakoze cyane kuri etape y'uno munsi, akaba yaje gusoza ku mwanya wa kane asizwe amasegonda atatu n'umunyakorobia Avila. Mugisha, uko biri ngo uyu munsi wari mwiza ariko nubwo ntabwo aranyurwa kuko cyashaka igihembo cy'umunsi. Gahunda y'uyu munsi yari yo gushaka stage, ni mpamvu nagerageje kwirirwa imbere kuko hano harazamuka hakanamanuka, byose byari bishoboka. Bigenze gute kugira ngo Avila batsinde cyangwa se basigane muri metero nke? Hano ni muri sprint kandi uriya mugabo ara sprint, twese turamuzi. Urumva nagerageje kwataka mu gasozi ariko biranga, nta kindi kintu nari gukora ariko n'ejo n'undi munsi nzongera kugerageza. Mugisha, urebye uburyo umunsi ejo wakugoye n'uko uyu munsi ugenze, ntabwo ko wishimye nibura? Ndishimye ariko ntabwo nari kwishima nk'uko ejo kibaye naratakaje ibibaye. Urumva nari kuzamukaho hejuru ariko ubu ngubu ibintu byo gutwara amayojone nabiriho, ni ukugerageza kureba ko natwara etape. Iyo tuvugana na Prince mu Rwanda, tuvugana na Prince ahantu hose mu Rwanda nyine, bivuga ngo usibye kuba nino mu mujyi ariko nakiri mu cyaro cyane turiye, bivuga ngo hano hafi ya stasiyo iri Karongi muri Rompo abantu barahazi cyane. Kana Prince irahari, hari umudisitributeri wacu afite za HD decoder 15 gusa abamubona yose akaba yafite. Uyu munsi ni umunsi mwiza kuri Kana Prince kuko abambasaderi bacu na Samuel Mugisha yagerageje, nubwo ubona irushanwa rigoye kuri inshuro ariko urabona ko ni byiza, biciro ni bya bindi ntacyahindutse. Ubundi umuntu ufite kubakunze imikino cyane ngo bakunda Kana basanga ibiki? Basanga imikino itandukanye, bacanga shampiyona y'Ubwongereza, shampiyona ya Espanye, shampiyona y'Uburyi, ya Turukiya, y'Ubufaransa. Ubu twatangiye no kwerekana igikombe cy'umwami abantu nimugoroba bakibonye, ubona ko ari ibintu byiza cyane. Mu bandi bagaragaye cyane kuri uno munsi ni Mugisha Moise, akaba akinira ati mu Rwanda. Mugisha Moise yiriwe muri breakaway y'abakinnyi bari imbere bagerageza, gusa yaje gukora impanuka ubwo yagongaga umuntu we muri za rutsiro, bimwe mu byatumye imbaraga yari afite cyane cyane zo kugenda imbere ziba nkeya. Mugisha Moise rero yaje kurangiza ku mwanya wa 13 asigwa amasegonda 18. Amanda arugoye cyane, gusa nakomeje kugerageza kujyana n'abari imbere kuko nari mpazi, gusa nuko nanjye kujya impanuka nkarwa. Gusa iyo ntaza kugwa numva ko stage nayo nyifite mu mutwe wanjye. Bigenze bite kugira ngo Avila ndetse n'uyu nguyu base nk'abo basiga amasegonda make bageze hano ku murongo? Kubera ko nyine nawe nayo mfite ikibazo mu itako, ntabwo nabashije gupushinga uko byari bikwiriye kuko bo nta kibazo bari bafite, babashije kuba bakwataka ngiye kubakurikirana, umva biranze mfata kadanse bugomba kongeza ku murongo. Nagize igitekerezo tugeze mu 10 rya nyuma kuko nayo ngifite imbaraga, mu gihe turi hafi kubafata turimo kumanuka nibwo icyo kibazo cyabaye, n'abo twari tujyanye nabo bo barabasha kuza bashaka kubegera. Yari stage ngufi ya kilometero 102, ibingibi rero byagize ingaruka cyane kuri groupe ya Mayo Jaune irimo bamera we kudus abanyarwanda nka ba Areruya Joseph. Abangaba rero bakaba baje gusigwa iminota isaga 5 n'abakinnyi bandi bari bari imbere basaga 18. Ibi rero bikaba byeze bigira ingaruka ku rutonde rusange, aho kuri ubu ngubu ba bandi bane n'ubundi baracyayoboye ariko kandi hari abandi bane bazamutse bageze ku bihe by'iminota 4. Aho umuntu yavuga umunya Eritrea Tesfom Sirak ndetse na Andemeskeri Awete ukinira ikipe
ya Israel Cycling Academy akaba ari umunyayitaliya ariko ufite ubwenge bwa Suède. Arero Joseph yatakaje umwanya wa mbere w'umunyarwanda Munyanza Didier kugeza ubu ngubu ariwe munyarwanda uri hafi akaba ari ku mwanya wa 10 aho asizwe iminota 8 n'amasegonda 14. Etape ya gatanu iraguruka ikarongi kilometero 138 n'ubundi ni etape ngufi ariko igoye kandi irimo kuzamuka kuko n'ubundi yarimo kuzamuka Crete Congo Nil. Today is, you know, one of the shortest stages of Tour of Rwanda. So when the race is shorter, it's going to be hard for us, you know, to control the race. That's why everyone wants to attack. So in some point I was over control. No, also it's more as short stages, so still we will see what's going on. But yeah, once again with my teammate, it's going to be for me not hard. So I have really good team here. So yeah, just thank you to my teammate. Still we're looking for tomorrow. Kuruhane rwa Benediction iyi stage bumva bayikina gute? Etape nyine zirarangiye ni etape zari zikomeye cyane. Turimo turagerageza ariko biracyagoranye kuko uyu munsi twakoze etape nyinshi cyane kugira ngo turebe ko twatsinda etape ariko birananiranye. Ariko dushoboye kugera ku mwanya mwiza umukinnyi wacu ariwe ufashe Miel Rwanda nabyo ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ibyaribyo byose turabyishimiye nabyo. Ejo ni kujya Musanze ni course ikomeye cyane nayo ariko uburyo twakenye umunsi nibwo tuzakomeza gukoresha ejo tugerageza gukora eshape nitugenda muri eshape nziza dushobora gutsinda ariko nabwo ni etape ikomeye kuko kugera byibuze ku Mukamira ni ahantu hazamuka ntibwo tuzatangira kumanuka tugeze ku Mukamira kandi na arrive nayo iri ahantu hakomeye Musanze urumva ko rero ni icyifuzo dufite cyo gutsinda etape ariko birakomeye ariko turagerageza ubwishingizi bwinshi tugiye dufite harimo n'ubu ubushobora kugoboka abaturage basanzwe bakora imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi cyangwa se imirimo urabona hari gahunda ya leta yo kugira ngo dusigasire ibyagezweho ntabwo ari byiza yuko abantu bahabwa inka urugero muri ibi bintu bya Girinka muri gahunda ya Girinka hanyuma y'igihe runaka ya nka nigira ikibazo wa muturage yongera asubira muri cya cyiciro cyo hasi nibaze tubafashe tubaho ubwishingizi bw'ayo matungo yabo ubwo ni inka tunabafashe no mu tubishingire ku mirima yabo hanyuma nibagira ikibazo cy'amapfa kuzuba cyane cyangwa se inka zikagira ikibazo tuzabishyure bongere basubire mu buzima bari basanzwe bariho mbere y'uko bagira icyo kibazo. Dufite ishami ryacu riri hano mu mujyi wa Karongi imbere ya station ya Kobil abantu barahazi batugana dufite umurepresentant witwa Théophile yambabariye ashobora kubafasha rwose kuri gahunda zose zigenda n'ubwishingizi.